Wayobye, wayobye, wayobye! Ntunyegere. Ntunyegere. Senkani. Uri kundeba? Senkani. Uri kundeba? Yego sha. Uri kundeba? Yego sha. Uri kundeba? Senkani we. Oya, na senkani uracyari muri senkani. Icyo nagusaba Jenny. Nagusa- Umva nyine nkubwire, Jenny, reka tumujyane ku Gisimenti, nimba ari n'ubuntu ngiye ndabugutwarira. Va imbere, gira vuba vuba, hato nandekura. Moto. Umeze ute? Sorry. Umeze ute? Ntabwo mboneye diki. Ku Gisimenti urahazi? Eh. Nangahe? Ku Gisimenti cyane makeya. Si uri umumotari? Eh. Hano nameze neza nk'umumotari. Umumotari wambaye gutya se? Kuvuga ngo ngende umumotari. Cyangwa hari umuntu wateye ijire? Oya, ngende umumotari. Wa nyawe, umwuga? Ndi Cyangwa uw'umwuga ubyinjiyemo ariko vuba. wayabonye. Ah. Ndi uw'umwuga ariko wayabonye. Utahinduye? Utahinduye? Mpindure nkora iki? Wakora ikindi kintu runaka, watwara imodoka, ariko umumotari umeze Oya, iyi moto yanjye nanze kwitesha agaciro. Ok, nta kibazo, tutagiye muri byinshi, ariko ntuzongere kwihagarika hariya, ntabwo byemewe. Wangije ku Gisimenti. Ndakugeza, nta kibazo. Okay. None se nta nukumbwi noze ndaburama ngaha? Nangahe? Si 5 si ibisanzwe? Umukobwa mwiza nagusobanukira. Oya, ariko ibyo bintu by'abakobwa biza mujye mubyibura. Si 5 Gisimenti? Ese ko uri kunyaka kasike kandi? Eh? Ni 5 ahubwo. Oya. Tugende. 5 ntabwo nacyemera. Ngo reka nigendere. Oya, buretse. Oya, ese ubwo niba ndi bugwica? Naje mu kazi. Oya, ntabwo nkunda abamotari b'abahehese. Ah, Ndi umuhehesi se? Njye nkuheheseho? Ok, rero niba ugwa 5 Oya, kuba uri mwiza byose nari simbigarukaho. ubwo moto sawa, akazi Mva nyine keza. nkubwire, buretse kugenda. Ese gahunda nagutwara n'ubuntu Ok, buriya. ga rero buntwarire makasike, makasike tugende. Nyine buretse ko tujye tubanza tuganire, tujye umva. Icyo ni cyo kintu cya motari. Reka nitegere, ndi kwihuta. Uretse gato. Bwanjye Basi mvuga ugiye ngo kureba sheri. ndetse basi. Njye ngiye mu kazi, uri kuntinza. Akazi kameze gute? Ngiye gufotora. Eh, uri umufotogarafe? Yeah, I'm a photographer. Ubwo nubwo nagiye nakubona. Oya, ntabwo. Umva nyine nkubwire. Gusa uri mu biki? Umva nyine. Oya moto, mbabarira, ndekure. Akira kasike. Ok, ese ubwo wari uri mu biki? Ariko buretse gatoya. Ariko se Umva nkubwire. motari rero, ikintu nakunda Nose mu ubundi buzima bakwita bwanjye- gute? Bakwita mu buzima gute? bwanjye ikintu nakunda nanga abamotari bagira agasuzuguro. Usanzwe uri kwihagarika mu rugo, Oya, ntabwo byinshi kuyihagarika nkubwiye. byo bireka. Ndi gushaka kujya mu kazi, natinze, uri kumva biragenda Mbabwire gute? izina ryawe basi tugende. Izina Kugira ngo ni njye uratwara cyangwa ushaka amafaranga cyangwa ushaka izina ryanjye? Nshaka kumenya kugira ngo ari umuntu Ok, tuziranye. nitwa Jenny. Eh, Yeah. nanjye nitwa Josh. Witwa Josh, nitwa Jenny. Eh, Jenny, byose ni ibya GG. Yeah, birumvikana. Ariko harya wari wambwiye ngo urye kuma angahe? Ni 5. Shashatse wanakireka. Ese uri mu biki ubundi, ko mbona uri kunzenguruka ubundi wowe? Oya, nandi kukuzenguruka. None bimeze bite? Akubwiza ufite. Cyandagiye. Umva nkubwiye, akira, icara kuri moto. Okay. Akubwiza ufite, icaraho, nta kibazo, tugende. Icara nyine tugende. Mbese ndicara utaricaraho? Sha, nakubita no kasike. Umva nkubwize ukuri. Sha, Kasike zawe. Urasanga mushiki w'Imana. Ubwo niba udashaka Umva nkubwira, akira Nese kasike ushaka tugende. amafaranga, ushaka kundeba? Nshaka kukureba byo amafaranga niyo Okay, wayihora izina ry'Imana, ariko ndagutwara N'undi mugeze ahantu munsi ushaka. n'undi munsi Akira kasike tugende. n'undi munsi Akira. nanga uburaya mu buzima Nta buraya bwanjye, nkuzanyeho. nanga umuntu Akira umenyera, tugende, nanga akira, umuntu akira. Mvana ibyo bikasike Oya, imbere. akira tugende, ntabwo Mvana ibyo nongera. bikasike imbere. Ntabwo nongera. Ntabwo nshaka kugenda uri kwifata ukandeba. None se Ngiye mu kukureba kazi. hari ikintu nkoze? Ngiye mu kazi, wowe ngo ikibazo ufite ngo ni ukundeba. Ariko ntabwo nongera kukureba ngaho, akira kasike. Gare guma. Akira tugende, akira tugende. None urumva biragenda gute? Akira tugende. Reba rino zuba nawe. Eh, akira bara kasike, ntabwo nongera kukwica. Icaraho tugende. Eh, ngaho icara tugende. Icara tugende wowe. Nyine icara tugende, icara kuri moto tugende. Ushaka amafaranga? Ni amafaranga ushaka? Njyewe ndagutwarira ubuntu, nabikubwiye. Ubuntu bw'iki kandi njye mfite amafaranga na marinete mabi? Kuko kuki abamotari mwigize abahehesi? Oya. Nako nta nubwo nyigiye, akira. Umva nyine nkubwire. Wapi, ntabwo Umva ngiye nkubwire. nawe. Ntabwo njye mfite bwandebera mu by'ukuri. Ngoma kasike yanjye. Nk'ibi ni ibiki uba wambaye mu kazi? Nk'ibi ni ibiki uba wambaye mu Uyu kazi? mukiriya none mukabye ko nabiretse kukureba, ntabwo nongera kukureba, ntabwo nongera kukureba izina ry'Imana. Umva nkubwire, Jenny, Jenny. Hari nsubira mu rugo. Umva nyine, ase waretse kwivumbura. Nyine ugiye Kukureba uri mu kazi, uri mu kazi. Ngoma ambara kasike tugenda. Mana, lunettes. Ngiye nuname nkwereze lunettes, nkwereze kasike. Si ubishyize hasi byose? Kuba mbishyize hasi ni ubujiji bwawe n'ubugoryi bwawe. Ntabwo abamotari butobwa nkawe. Oya. Ntabwo abamotari butobwa. Uganira nabi. N'undi Shaje. munsi ngiye utazanzamurira n'umujinya. Oya, ntabwo nzongera, ariko nawe wiganira nabi. Utazanzamurira umujinya rero, ntabwo ngiye imikino nyikunda. No mu uzajya ukina nujya unambona, jya umenya ko ngewe ndiyubaha, nkubaha n'ubuzima bwanjye, nkubaha n'umubiri wanjye, nkubaha n'agaciro kanjye. Njye sinkunda abamotari butubwa nkawe. Oya, ako kantu uburengejeho kutubwa. Mbese ntabwo uri imbwa wowe? Oya. Ntabwo uri ikibwa wowe? Umusore ameze nka iriya mbwa Nta nubwo mutunzi uri wanyu. Okay, urenze n'iriya yo mu rugo ahubwo. Ndayirenze kuko ndi umuntu w'umugabo. Wowe iri irakurenze, ntabwo Irandenze. irenze, irakurenze. Kandi ngiye kugutwara. Umuntu w'umugabo. Ujya utwarwa Umuntu neza se? w'umugabo, ntabwo nyishaka gutwarwa nawe. Njye nubwo amafaranga yanjye hari amagendero 1000 kuguha 500 bitewe n'ukuntu. Wanyishimiye. Ntabwo nakwishimiye. Nasugiye Ese kumva nishimira 500? ibikara, nishimira ibikara? Nuko esanse yazamutse. Uragera duse nawe. Oya, uzabaza, sinigutera amagambo. Umva nyine Nawe nkubwire. icyo nagusaba. Jenny. Nagusaba. Umva nyine nkubwire, Jenny, reka tumujyane ku Gisimenti, ubundi nimba ari n'ubuntu ngenda bugutwarira. Va imbere, gira vuba vuba, hato ndandekura, nta n'isoni reka. Uzi ko n'iyo unuza nayitwara se ukabibona? Oya, Ukabona oya, ko njye mba oya, ndi na seri. Oya. Ukagenda ukajya Aho kundega. ngaho noneho. Ukajya kundega. Aho noneho byanakunda. Nanajugunya hari ukayibura, najugunya hari ukanayibura. Akabana mu bakire mwabaye muti. Akira ibyawe rero. Ngakira tugenda. Ntabwo nyigiye, ugende cyangwa ubyihorere. Kuki muba muri kuzamura kamere y'umuntu? Nje kugutega aho kugira ngo untware, unzanyeho ibintu by'uburaya. Nabura Why? nigeze nkubwira uburaya? Ibyo wakoze ni iki? Nakurebye gusa. Undeba iki isura? Urandeba iki? Kureba ntabwo ari icyaha. Ni icyaha kinakomeye, kinahinirwa muri RIB bakagufunga, kigira imyaka gikatirwa. Ese ubundi. Winkoraho ariko wowe, cyo njye nkoreho. Bwawe negatikira. Nta soni, abana bo mu bakire. Jenny. Warandeze se wowe? Mwana Uzi ubuzima wa naciyemo? Uranzi. Ubundi abakobwa nsanzwe ntwara Undi abanga munsi ntabwo ntuzongere bitwara nkawe. kumenyera. Mva nyine nkubwire. Wareka kumfata, wandeka, wareka kumfata. Akira nkwe lift basi. Akira ibikasike byawe, tazanamenyera. Njye nsanzwe nega movie, usibye yo nari mbonye nzi ko Movie? nzura nantwara movie. Movie se barayitega? Bakora iki? Barayireba. Okay, mu gihe uyireba rero iyo movie, yaba movie cyangwa movie, uzajya ukomeza uyirebe, ariko njye ntukandebe n'undi munsi. Oya, ariko mva nkubwire. Ko se wandetse? Uzi ko ushaka kureba kamera yanjye? Uzi ko nayibonye? Ushaka kureba kamera yanjye? Ushaka kureba kamera yanjye? Njye aka kanya tuhite tubonana. Ushaka kureba kamera yanjye? Oya. Uri kundeba ibiki nyine? None se kukureba nibyo? None kuki uri kundeba nyine? Waretse kundeba. Twese turi kurebana. Ntabwo njya ndi kukureba. Njye ntiwongere kundeba moto, kandi turaza kubipfa. Ariko uri mwiza mu byo wakora byose, ntabwo nabura kujya kuri mwiza. Ntukandebe. Nta wundi Sinzi munsi. ibintu by'ibimotari bimeze nkawe bizana agasuzuguro kuri njyewe n'undi munsi. Umva nkubwire, uretse gatoya. Nakose. Nkubwire ikintu Mota, nakubwira kindi ku mutima. Simana nk'aba bantu bava warize ubundi. Ubundi ngiye nkubwize n'ukuri, amafaranga nayabonye kare. Ubu n'ukuntu mba nambaye, reba neza, urabona nsa n'abamotari babandi basanzwe. Ngiye mba nishwanyaguje nkayabona batsinze, ndebe ibyana bya muri ino karitsiye. None nari ndangije nkuguyeho. Ubundi se ikamubaza nangahe? N'undi munsi ntiwongere kunkoraho. Egera hino ariko nkubwire. Ako se mana, wandetse. Nyine amafaranga ugiye gukorera nangahe? Si ukora mu kabari? Ubundi ntibakurengeza 500 ku munsi. Nakubwiye ko nkora Ngiye he? kuguha inote ya 20. Nakubwiye ko nkora he? Njye am photographe bro, ndafotora, ntabwo nkora mu kabari. Njyewe uri kubona asa nk'umuntu Ifoto nangahe? Uri kubona Ifoto. Burese mwereke, uri kubona njye nsa nk'umuntu ukora mu kabari? Eh? Mani moto, wandetse. Uri kubona nyine nsa nk'umuntu ukora mu kabari? Uri kubona nsa nk'umuntu ukora mu kabari? Sha, wapi kabisa, nakora mu Ase kabari. moto, uri kumbaza iki? Uri kumbaza iki? Njyewe uri kubona nsa nk'indaya? Wapi kabisa. Nongeye kunkora. Yego. Ndi kukwereka, uri Eh, kubona gumya unyereke, uri kubona wumve. nsa nk'indaya? Aya. Uri kubona nsa nk'indaya njyewe? Wapi kabisa. Uri kubona nsa nk'indaya? Wapi. Uri kubona nsa nk'indaya? Wapi. Nga rero gira inyuma, menye ko nari indaya. Eh, kano kantu kari kuriho. Aha, ubundi wandetse. Hmm? Nta Ni soni. akantu rero wokura. Nta soni ufite? Ubu ngubu niyo uhagararanye n'umukobwa nkanjye wumva nta kibazo ufite? Ahubwo uhagararanye n'amafaranga nkanjye nta kibazo uba ufite. Ufite amafaranga se? Menshi cyane. Niyo mpamvu nanjye mba naje nga muri karitsiye z'ababosi, mvuga ngo ndebemo abana beza nkamwe, noneho turebe ukuntu twakigenza, kuko mba nayabonye kuva kare. Reba n'amasaha nageze, mba nahereye mu gitondo nkora. Nyine amafaranga se uyafite? Ndayafite no kuri Oya nyine, ubu ndekuye. Eh. Ko ntayo ufite. Ndayafite. Reka turebe. Hmm? Ufite cash? Eh. Katurebe. Nyine ushaka ngahe se? Nyine we nyereka ayo ufite. Kamwereke kuri mobile money, baba bayambaye kuri telefone. Telefone kariya makera. Aya ntabwo ari iya make, kuvuga ngo. Aya ni angahe nimbuze kureba? Okay, gandika nomero zanjye rero woherezeho. Kandi ndi kukureba, nandike nimero zawe. Kira kuri moto ngo kubona twikira. Ako wambonye? Yego chérie, ni ukuri ko Imana nakubonye. Gira hino ariko wowe. Oya, wambonye? Eh, nakubonye ni ukuri. Ego mana. Shyise sha. Gusa utangiye kunkora kuko nguko utaramo amafaranga. Ndayaguha ariko ahubwo na Oya. Ahubwo nangahe sha ndaya we? Eh? Nangahe nyine? Eh? Ko nakunyuzamo iki? Oya, nkuha angahe? Uvuze? Mo bébé. Uvuze? Ah ah. Rekura. Nyine oya. Uvuze? Nikiniraga. Uvuze? Kora ku mwoyo wanjye, wumve ukuntu uri gutera. Wumvishe urimo uratera uvuga ati: "Nsabira, nsabira, nsabira." Rero ndekura. Ariko ufite ibisusu Ako se byiza. wandetse? Anita. Wandetse? Anita. Ubundi wa motari we wandetse? Ah, shut up. Mpagurutse ariko. Umva, ntabwo mpagurutse, nta soni. Mpagurutse. Uri kumengereza, uri kumengereza. Oya. Urimo uramengereza, nta Oya, soni. ndikukubwira. Uri kumengereza. Ariko Rekura, uri kumengereza, nta soni kwigisha kugira ngo umengereze. Ariko Jane, umva nkubwire. Uri kumengereza. Umva rero. Uri Ariko kumengereza. winkanga mwe. Nyine uri kumengereza. Gato inshuti yanjye twakundanye. Ndekura, gira vuba vuba, ndekura, uri kumengereza, nta soni. Ko Jane. Shabonye mwihorera. Okay, reka tuve mu bintu bya Wabonye blague. mwihorera sha. Reka tuve mu bintu bya blague Utwo sasa. dufaranga twe watujyana ukajya. Ntabwo ari dukeye, reka basi, reka tuve mu bintu bya blague, sibyo? Yenda wansuzuguye kubera ndi umumotari, ariko utazi igihe nakwereye nkora, utazi ukuntu Nagusuzuye mpagaze. se kuri ubu ko yari umumotari? Ubundi wowe ninde utagusuzugura? Wangigeraho we ninde utagusuzugura? Ubupantaro bw'icyatanu, ubumashini bwacitse, nibwo uri kunzana imbere. Ntabwo yacitse, ni uko yenda bisa yari yafungutse, ariko ntabwo yacitse. Mva nkubwire rero. Mu bantu umenyera, njyewe ntukamenya. Nose je, mva nkubwire. Utazamenyera. Harya njye ndakibuka izina ryawe, irya njye wagiye urajya. Ndarifata se ngo rimarire iki? Eh? Nabo ngo were kundeba. Ariko mwana, ubwiza bwa Were kundeba, niko nakubwiye. Ko ngono kera kuri moto tugende. Kujya ubu ngubu byarangiye. Amazi mufite ari iwanyu se? Eh, amazi y'iki? Yo kunywa. Ndakubwiye ko twahingegera nkawe amazi. Nose uzamenya. Ugenda uzagwe ku gase cyangwa uzanywa ayo mu None se muhanda ibyo cyangwa twari tumaze uzanywa kugeraho, aya Nyabugogo. ingingo twari tumaze kugeraho Iyo yuko ufite ngingo amafaranga. yijyane ugende, ubundi wavuye hano. Nyine mva mubwire. Wavuye hano. N'ubundi. Va hano ugende. Nyine mubwire aka. Wavuye hano ukagenda, ubundi wavuye hano ukagenda. Nyine. Wavuye hano ukagenda. Uretse gato. Wavuye hano mwana, ukagenda. Uretse gato. Wavuye Urimo hano- urakanga. Urimo urafata umukire, reba Eh? ukuntu uri gufata umukire. Eh? Ureba ukuntu uri gufata umubosi. Ndasa wayumvise. Yeah. Nta mafaranga uri gukora. Okay. Ahubwo reka tujye mu biciro, tubeseriye. Oya, ntabwo ngiye mvugana ibiciro. Rama 1M. Iki? 1M. 1M ni ibiki? Ntabwo wizeye, birumvikana. Umva nyine nkubwire. Ese ubu navugana iki n'umuntu utarize? Umva se. Uraba 1 miliyoni. Koko amafaranga afite agaciro karenze ak'iyi moto se kugira se? Uri gufata n'umutwe ukwengeranya nanjye. Iyi ngiyi ikorera ibihumbi Uri gufata n'umutwe ikorera wengeranya nanjye. 30 Uri ku gufata munsi. n'umutwe wengeranya nanjye. Wowe se ukorera angahe ku munsi? Ufite amafaranga da. Ndayafite, nayakoreye kera. Okay, tutagiye muri byinshi, twagiye. Ngiye kuguha inoti ya 20. Eh? 20. Ngende. Nanjye Ngende inkoko. Jenny, njya kuguha Wakigoryi. 20. Ngende Ako si inkoko. ugutuka umuntu uvuye kuguha amafaranga mwa. Yajyana, ngende inkoko se. Umva nkubwire. Ngende inkoko. Basi 30. Njye se ndi ingurube? 20 nayo inkoko, 30 nayo ingurube? Ngende ingurube. Kubwo ubwiza ufite njya kugera 5, sibyo? Reka tube sérieux basi, 35. 35, umukobwa mwiza nkanjye. Ntabwo dutinda. Ariko wambonye. 40. Hapana, 40. 40. Wapi? 40 kabisa. Ah, ah. 45. Oya, komeza undebe, komeza undebe, komeza undebe. Ah ah, udakoraho uwo ngo reka mubwize ukuri, ibyo ukoraho byo ndabikwiyana. Sindakureba gusa, nguha amafaranga ko ukozeho. Okay, ndeba rero, uvuga amafaranga. Nakubwiye ngo tinda, tinda, wihubuka. Wigenda wihuta, ndeba. 45 wayanze. Nayanze? Reba uye, witekereza, tekereza, ndeba. Kwa 50 none Oya, 50. Wapi, ni make. 50 yo ndayaguha. Ni make. Izina Zamu. ry'Imana, 50 ndayaguha, ndabanza nkubite na avance y'icumi Ariko na uri bibiri. kundeba. Ah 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 ah. 50. Oya. 50 ni ukuri. Oya. Sya 50 nyakora iminsi yako ndayaguha. Ubwo ndatashye. Oya, mva nkubwira ko se 50. Ariko oya, reka nkwe na 50 ngiye kuguha. Fata hano, fata aha, ndeba, uri kundeba. Eh. Uri kundeba, ntunkoreho, genda gake. Njya kuguha 45. Ntunkoreho, twe 45. twese kuri 50. Hmm? 50. Kubera uri kwanga ko nkukoraho. Ntunkoreho birapfa, ndeba. Undebe ako se uri mu biki? Ntabwo nkukoraho. Oya. Hmm? Ntunkoreho. Eh, dore nk'aka kaboko. Okay. Eh. Uretse winkurura. Senkana, ariko nguno nyakuya mwana sha, senkana. Oya, manzi uze undebe. Eh, senkana. Okay. Ndayaguha. Hagarara hano. Zana ukuboko, uri kundeba? Manzi undebe mu maso, uri kumbona? Eh. Uri kundeba? Uri kundeba? Yego sha. Uri kundeba? Eh, wallahi. Uri kundeba? Oh, mamacita. Ntunkoreho. Oh, señorita. Eh? Eh, ntawe nkoraho. Uri kundeba? Yego. We vuga, ruhuka, uvugishwe, uruhuke. Uri kundeba? Eh, senkana. Uri kumbona? Senkana. Uri kundeba? Ntunyegere. Eh. Ntunyegere. Senkana. Uri kundeba? Senkana. Uri kundeba? Yego sha. Uri kundeba? Yego sha. Uri kundeba? Senkane we. Oya, na senkane uracyari muri senkane. Ngiye gushyira inoti ya 5 nubyanga. Shaka nayakirize moto nigendere. 55. Ngagenda. Eh? Irukanka. Mva nyine nkubwire. Wambonye? Eh, ndagwa senkane. Oya, ubwo ndabona waza muri senkane. Eh, Uzi ko utazi kureba wowe? Hmm? Uzi ko utazi kureba? Akongera uzunguruke rimwe gutya mbere. Oya, gake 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 gake, slow slow. Oh, Slow, slow what? Eh, ongera gutya. Awe, yes. Ndashyiraho inoti ya 5, 55, izina ry'Imana. Kuba wageze aho hasi noneho ndumva watangiye kubijyamo neza. Izina ry'Imana. Bwa bayi, ubwo ngubwo. Noneho ngiye mvugishije ukuri pe, narangiye. Eh? Mera nka muganga rwose, narangiye, ndumva mpfuye burundu. Ndabura akantu gato cyane, izina ry'Imana. Tugende. Oya. Na moto nshaka kumbwira kwihera. Hmm? Na moto nshaka kumbwira kwihera, izina Okay, tugende. Eh? Tugende. 50. Tugende. Eh. Kuri gucumbagira se, ndajya n'umuntu uri gucumbagira? Oya, ngwino mane, ntari ngwino ariko. Mereza iyo kaza. Ariko nashaka umwicanyi. Urumva arangwa na moto nubwo wayima. Nayiguha. Hmm? Nayiguha, izina ry'Imana. Tugende sha, uriya moto tugende, wininza, uri kubona rino zuba? Ubundi umva se Mbese uri kubona rino zuba? Ndajyana se n'umuntu uri gucumbagira? Oya, tujye, icara, icara, mo bébé, icara chérie. Mereza iyo kasike rero. Eh? Mereza kasike. Nta kibazo, tugende chérie, ariko nyishimira ko nawe nakwishimiye. Urira, tugende, ariko 50 yanjye utayamaye. Eh, ndashyiraho 5 bya tip. Iyo stade. Wivugiraga neza. Yego sha, nkoraho sha gutya, yego sha, are ewe data. Tugende. Fatamo hano. Tugende. Utagwa, mfata gutya, are we, njya gushyira ibindi 5 ya 60. Ako se twagiye? Eh, tugende. Uhagaze neza, mfata utagwa. Okay. Ese ko uhagaze aha ngaha niho iwawe? Mva nyine nkubwire chérie, va kuri moto gato nkubwire. Ngo iki? Kuri gato, kuri moto gato nkubwire. Uri kumbwira? Kuri moto gato nkubwire. Mana yanjye, mve kuri moto ho gato umbwire? Yego. Ndava se kuri moto nkora iki? Ako se wanywaye neza koko, wanywaye neza? Mva nkubwire. Wambara ukantwara neza ukangiza aho tugiye, ahangaha se niho iwawe? Mva nkubwize ni ukuri, noneho ngewe urumva chérie Jenny. Wongere kunyita chérie wawe. Bare nkubwire ndayawe. Nongere kunyita indaya yawe, ndakwiyamye, ndakwiyamye. Ase nkwite ngo kwita chérie ukanga? Ntuzongere kunyita indaya yawe, uri Okay. kunyumva? Mva nkubwire. Urimo uranyumva? Yego, mva nkubwire. Ndazakuniga. Oya, ariko Njye ntabwo ndi indaya yawe. Iki kintu noneho mwana, iki kintu umva nkubwire. Njye ntabwo ndi Satani. indaya yawe na tutazasere. Yego, nabyumvishe. Njye ndi indaya? Oya. Ndi indaya? Reka reka, umukobwa mwiza bamwita Jenny. Ahangaha niho iwanyu? Hmm? Buretse mfate ino kasike. Uzi uncundagura ahantu hose. Gafate kasike tugende. Ibintu uza nabica. Buvuye mfate kasike tugende, ariko buvuye Meza mfate. 50 yanjye nigende. Nyine buvuye mfate Meza kasike. 50 yanjye. Asajya unyumva naye. Sha, meza 50 yanjye. Nyine kanyaguhe. Ndaguha 50, sore twakoze iki? Ntabwo turagera aho tugiye ngo unywe 50. Reka mfate kasike dukomeze tugende, nkwe senkaneza, kandi ntabwo nazifata uriho. Ahangaha se niho umupolisi wawe? Hmm? Ahangaha niho umupolisi wawe? Oya, hari akantu nagiye kukubwira urabyanga. Bwambwira rero neza. Reka va kuri moto mfate Sha, mbwira ahantu nicaye. Sha, nakubeshye rero, gato yanjye irimo abantu benshi. Kuhakugeza byaba ari ikindi kibazo. Warese tukabikorera ngaho, nkaguha 50 zawe tukagira. Si ureba, si reba. Imana ibimoto ubyumva. byawe. Uzi ko nta soni ugira? Ubyumva vuba. Eh? Ngo ntabwo tu akira ibikasike byawe. Akira, akira, akira. Nyine. Ngo ntabwo tugira. Iyo mfite irimo abantu benshi. Nta geto ugira, umuntu w'umusore umeze gutya. Ese warese tukabikora? Mbana ibikasike imbere nyine. Reka twiyaranje ngaho, uri ntabwo hagaragara no muri zino turabo, moto iranadukingije. Shangiye rwose, reka mubwize ukuri. Ndatinya ngo vuba tugende, buri nasaza, buri nahagera napfuye, izina ry'Imana. Wowe mera hano, wowe usa n'uwunama hano nkwereke, sibyo? Chéri, koresha uruhu. Ngiye kugukubita urushyi, ni njye uri kumenyera. Oya, ni ukuri. Ni njyewe wamenyera, wayobye, wayobye.